Muraoneza, iyi ni YouTube channel Umwanya Nikita. Ndagarutse kandi kugira ngo tuganire. Topic uyu munsi ni ukuvuga ngo sex before marriage. Ariko uyu munsi nanone ufite umva umutumirwa umeze neza cyane. Reka nze mutangire tuganire. Ntago nyemera. Ntago nyemera kubera impamvu zigera muri ebyiri cyangwa eshatu nini. Ya mbere nuko ni icyaha. Of course ni ubusambanyi kandi ntabwo Bibiliya cyangwa ijambo ry'Imana n'umuco ntabwo bitwemerera ubusambanyi. Ikindi cya kabiri ni ingaruka. Of course ingaruka z'icyaha. Harimo ingaruka nyinshi zitandukanye, yaba ari kuri side y'umuhungu, kuri side y'umukobwa n'umuryango muri rusange. Hari ingaruka nyinshi zikunda kugaragara mu muryango, yaba ari kuri koti imwe y'umuhungu cyangwa se y'umukobwa, guhemukirana muri ubwo buryo. Nubwo bitaba ari uguhemukirana, njye simbyemera nk'uko nari mbivuge mu kanya. Yego. None se, nk'uko nari mbivuze, ikiganiro naragikoze, ngira ngo nawe warakibonye, ariko icyo gihe naragikora nyine no comments z'abantu, abaca inbox ni iki, abantu bagenda bambwira ibintu bitandukanye. Mita nshaka kubigira deba noneho kubivugana n'umuntu nk'uko twicaranye no turi kubivuga. Bamwe bakakubwira bati ni icyaha ariko ni icyaha nk'uko n'ubundi dukora ibindi byaha. Kuki ari cyo nyine dutindaho cyane. Kuki ari cyo cyaha dutindaho cyane ibindi bigakorwa ariko cyo kikaba grave kurusha ibindi. Wenda icya mbere navuga ndabyemera ko ari icyaha kimwe n'ibindi kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo ubeshye ameze nk'uwasambanye, utukanye ameze nk'uwasambanye. Impamvu abantu bagitindaho cyane ni cya gikorerwa mu mubiri w'imbere. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri uburemere bw'ingaruka zacyo. Reka mvuge gutwita, reka mvuge izi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, reka mvuge izo ngaruka, gutakaza amashuri niba yigaga, kurongora mu buryo butunguranye, kubaho mu buzima umuntu atateguye. Ibyo ngibyo by'ubwabyo ni ingaruka zikomeye. Aka kanya nshobora kukubeshya nkakubwira ngo ngeze Kimironko n'urugero, wenda ngeze Remera, nshobora kuzangaha nkiyesikiza. Ariko umuntu wasambanye ukoze icyaha aramutse aguteye sida, reka mvuge gutyo, cyangwa se akagutera inda, ni icyaha mwakoze mwihishe ariko kizagaragarira buri wese. Ni icyaha kigira ingaruka ku mikurire y'umuntu, ni icyaha kigira ingaruka ku mibereho y'umuntu muri rusange. Icyo ngicyo njye sindeba ku ngaruka gusa, ndareba icyo ijambo ry'Imana rivuga mu mategeko. Reka sindi buvuge ku mategeko cyane, ariko hari iby'Imana itubuza. Ku muntu w'umukristo rero wasenze, uzi icy'Imana imusaba, uzi icy'Imana imushakaho, uzi uburyo asabana n'Imana, agerageza gukurikiza iby'Imana imusaba. Mu by'Imana idusaba harimo urutonde rw'ibyo tugomba kureka, harimo urutonde rw'ibyo twemerewe. Itegeko rimwe riruta ayandi ni ugukundana, ariko ikibazo urwo rukundo baruhinduyemo ibindi. Kuko umuntu ukunda ntago mpamya ko wamusambanye. Kuba ngukunda wewe cyangwa wowe nkunda ntabwo bigaragara mu busambanyi.
nk'uko abasore bamwe n'abakobwa bamwe babigaragaza akumva ko kugira ngo akwemeze ariko mugomba kuryamana ibyo ngibyo byose simbyemera ntakubyemera yego ariko iki cyose kigira effet negatif na positif yego nk'uko nabikubwiraga ahantu hagiye bako batari ko se ni gute tuvuge wenda kuba ufite gahunda yo kwimaria kuba ufite gahunda yo gushyingirwa ati ni gute ushobora gufata umuntu ukajya imbere ya gitifu imbere ya pasteur ukajya gusinyira ibintu utazi usanze se tubugira ari nka impisa urumva cyangwa se afite hari wenda abunomari tafite kuko izi ingingo sex ntabwo ari ikintu kigaragara yego ni ikintu kihishe urumva nyine ho ginda bandezona umva rimwe ndabyumva ko bifite logic ibindi nyine twa balance gute turi mu bihe bibi abantu baba baragiye mu bintu bibi byo wenda tuvuge masturbation urumva bikabatera ibibazo ukasanga ugendeye muri icyo kintu ni nk'urugero uvuga ngo ndasenga ndizeye ariko still urujyanye kubona n'umuntu ugasanga ni ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka tujye tuvuga ibintu nyine tubivuga nyine uko bimeze ntabwo bishoboka nk'umukristo nk'ibyo bintu biramutse bibaye ni nk'urugero nk'uko nari mbivuga ni icyaha wi ni icyaha ijambo ry'imana rirabibuza ariko igihe cya kera ntekereza ko atari cyo gihe cy'ubungubu ubungubu hari ibintu byinshi hari indwara hari imico mibi abantu bagiye badukana itari iriho kera niko ntekereza none ugasanga biteye nanone impungenge ku ruhande rumwe ku bantu ibyo bavuga ukumva biteye impungenge bavugutse se wa mugani wenda umukristo gusambana n'icyaha ino ariko se ndamutse ngeze mu rugo nkasanga ibintu ntibishoboka nabigenza gute ndatekereza ikiganiro turi gukora ikiganiro nk'abantu b'abakristo kandi njye mpagaze kuri side itemera ko sex yemewe atari nziza aho ngaho rero ku bantu bibaza ngo ndamutse ntwaye umuntu ngo ngasanga bitameze neza ubwirwa n'iki sundi ko bimeze neza niki cyakubwira ko runaka ameze neza nuko muba mwabikoze kandi gituma agira imitekerereze nk'iyo ngiyo nuko aba yarabikoze ahandi swat agasanga bitameze neza yakubona uri mushyashya akumva ko nawe mugomba kubikora aho ngaho harimo ikintu kimwe gishobora gutuma wumva ukavuga ngo uyu muhungu cyangwa uyu mukobwa by'ubwabyo Imana imbabare ku jambo ndi bukoreshe ni inzererezi mu bahungu cyangwa ni inzererezi mu bakobwa kuko kugira ngo ashake kumenya uko meze by'ubwabyo nuko hari ahandi yamenye uko bimeze agashaka kugenda kompara uribaza kugira ngo afate umwanzuro nuko aba yaragiye asogongera ahantu hatandukanye reka nze mbabwira abakobwa n'abahungu nta wenda abahungu nibo bagira umutima wo gusaba no guprovoka cyane nubwo n'ubungubu bisigaye bihaba ku bakobwa bamwe na bamwe ariko niba bibaye ukabyumva wowe ubwawe ntabwo ujye ugira ikintu cyo kwibaza ngo uvuge ngo ese kuki ashatse kumanza kumva uko bimeze ikindi cya kabiri urugo ni ikintu ugomba gusengera ikintu nemera ntashidikanya nuko Imana ivuga kandi Imana irasubiza mu bimenyetso mu ijwi ryo mu mutima muri wowe n'ijwi ry'inyuma n'ibindi bitandukanye ushobora kumva ijwi ry'Imana riguhamiriza rikavuga ngo uwo nguwo mugiye kubana niwe Imana ikakwemera bitewe n'uburyo mubibona n'uburyo mubanye n'uburyo mwumvikana ntago rero mubihamisha kuryamana ntabwo mubihamisha gukorana sex ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 32 uranyemerera gusoma nta kibazo Zaburi ya 32 ndasoma umurongo umwe gusa ndasoma haravuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho Yesu nashimwe niba Imana ikubwiye ngo nzakwigisha nzakuyobora nzakubera umujyanama kandi ijisho ryanjye rizakugumaho niki cyatuma se wemera kuvuga ngo kugira ngo manze njye gukora ibi n'ibi kugira ngo nemeze uyu mugabo cyangwa se kugira ngo dukunde tubane nuko ngomba kuryamana nawe
kugira ngo mverifye niba Imana ikwemere kukubira umujyanama ntabwo ari umujyanama mu by'imikorere ntabwo ari umujyanama mu butunzi ni umujyanama w'ubuzima bwawe bwose kuko Imana ishatse kukubaka ikubaka mu buryo bwose bufatika ikubaka mu buryo bw'umwuka ikakubaka mu buryo bw'umubiri nta mpamvu rero yatuma uhinyura uburinzi bw'Imana n'umugambi w'Imana igufiteho ujya kwemeza umusore runaka cyangwa ujya kwemeza umukobwa runaka kugira ngo tumanze twumve ko bimeze neza oya si ukwemeza ni ukuverifi okay ni ugushaka kumenya umuntu before umumenya gute nkuko rero twebwe ereka nze nkubwire twebwe abantu hari ubushobozi tutahawe iyo tureba apparence physique ariko mu mutima ntabwo tubona ariko ikimana irebe turebera no mu mutima ikindi nemera iyi Imana ihuje ibintu bibiri ntabwo Imana ijya yibeshya niba yemeye ko mbana na Nikita niba yemeye ko mbana na runaka nuko ibibona ko mu bushobozi bwanjye mu mibereho yanjye kuwo mugore cyangwa uwo mugabo nzabasha kumusatisfeza kuko harimo n'ikindi kibazo ndabivuga nk'umusore wabaye hanze gato harimo nongere mbivuge oya ntabwo ndi bukoresha ibyo ngibyo hari ibintu abantu njya mbibona no mu muhanda abantu bagenda bacuruza ngo imiti banywa ngo ituma umuntu agira ubushake hari imiti ngo bahereza abakobwa ituma bamera ukuntu ibyo ngibyo baguhereza bistimira bigatuma wiyumvamo izo mbaraga zidasanzwe kugira ngo ujye kwemeza runaka ese uyu munsi niba aribyo byaguteye kujya kumva uko bimeze niba uyu munsi aribyo byatumye umukobwa gushima cyangwa umusore agushima ntabwo cyaba ari ikibazo ni ukuvuga ngo ujye kwexpoza ubuzima bwawe uzabaho unywa imiti buri munsi kugira ngo ubashe kunezeza runaka ariko icyo nkundira Imana iyiguhaye iguha ibyishobo iguha ibishoboka iguhereza ibyiza iguhereza ibyo uzabana nabyo kandi uzabasha kunezeza rero kuvuga ngo uyu munsi runaka aranejeje umukobwa agashima arashima ubwo nuko nawe yahuye n'undi wenda utaramunejeje uyu munsi umusore agashima nuko yahuye n'abandi batamunejeje mukabana ariko wenda ashimishijwe nibyo wakoresheje cyangwa we umushimishije bitewe n'ibyo wakoresheje urwo rugo se ruzaba rujya he oya tuvuge aho iyo ni side imwe nyine abantu bashobora gukoresha ibintu bitari natirere kugira ngo bagire ubushobozi burenze ubwo bafite niko nka droga aho ngaho yego ariko urabyemera ko Imana yacu ivuga wi Imana iravuga cyane ndabyemera nyine nzizi turebera naho tutabona ibyo urabyemera ko Imana ishobora kuguhereza umugabo utari umutwaro kuri wowe kuko umutwaro mvuga ni wa muntu uzavuga ngo duhore tujya kwa muganga tujya kwivuza ndavuga kwivuza ngo kubera ko ari impuisa kubera ko yakoze masturbation igihe kinini oya iyo wamusengeye n'ukuri ntabwo Imana iguhereza pirate buriya niko ibona Nikita ikabona umusore muzabana ikavuga ati abangaba uyu musore n'umukobwa kuko banyubashye reka nze mbahuze ntabwo Imana igihuza ibintu bidahurika ntabwo bikunda tuvuge ko ibigeragezo cyangwa se ukudahuza muri sex biba mu bantu batazi Imana gusa cyangwa no mu bakristo biba ukudahuza gute mu nyine Jean yo kuvuga nyine aba nyine kuba kugira sex navuga ngo kuri side ebyiri nyine kugira ngo umugore anyurwe n'umugabo anyurwe urumva tuvuge ko biba mu bantu batamenye Imana gusa cyangwa n'abamenye Imana bishobora kubaho uzi impamvu ikintu kibitera icyo nakangurira abantu nubwo tutararangiza abantu bagerageze kwiyubaha no kubaha Imana impamvu umuntu avuga ngo sinyuzwe Nikita aka kanya ushobora kungaburira nkumva ntahazi bitewe n'uko wenda njye wanjye menyereye kurya oya menyereye kurya byinshi cyane menyereye kunywa byinshi cyane ni ukuvuga ngo mbonye aka kanya nshonje ungaburiye njye sinanezezwa n'ibyo umpaye nuko ahandi yego nuko ahandi hani wanjye nigaburira nshobora kurya amandazi nkarya imigati nkarya capati nkarya ibyo kurya bya saa sita nkanywa amata nkanywa ji nkumva inda yanjye iruzuye impamvu nari mvuze mu kanya ngo abantu bagerageze kwiyubaha no kubaha Imana mureke gutagaguza imibiri yanyu mpe partout mugenda mushyiraho mubonye hose kuko profeti yo kuba narabonanye na A nkabonana na B nkabonana na C nkabonana na D uratekereza F ari izamaza cyangwa nzanezezwa n'uko iyo groupe yose nzayikombina
iyo ni parti mu kuvuga wenda ngo ni ngo ni parti ya kabiri kuko nari mvuze yabakoresha imiti kugira ngo banezeze eh ni ndi yo kuba waragiye henshi yego hatandukanye uhora ugira gutyo kompara ni nicyo yavugaga ariko tuvuge ko nta hantu umuntu yagiye sibyo nasesha tuvugisha ukuri kuba nta hantu nagiye twarize kamem uhari ubumenyi ufite hari guso okay nabatarize hari ibintu biri natirere umuntu amenya bidasaba ko waraciye mu ishuri sibyo ushaka kubona icyatsi ukabona ko ari icyatsi ukabona umuhondo ukabona ko ari umuhondo tuvuge ko nta hantu waciye ariko se uhuye na mpwisa wawe urwo ko ari mpwisa ubundi mpwisa saratereta ntabwo icyo nkubwira natangiye mvuga igisubiza ahantu kiri hari isezerano iri jambo nasomye muri Zaburi ya 32 ku murongo w'8 ni isezerano ntabwo ari isengesho dusaba gutya nibyo twiyaturiraho ntavuga ati Imana wanyemereye kuzanyobora wanyemereye ku ijisho ryawe rizaba ku buzima bwanjye iyi ijisho ry'Imana riri ku buzima bwawe nta kintu na kimwe gishobora kuyoba ngo ukize ku buzima bwawe amweke waba wirengagije ubushake bw'Imana ukayoba Imana ikagukuraho amaboko mu yandi magambo mwuka wera akagukurwaho akakuvaho ubusigaye wiyobora iyo wiyobora rero ushobora kubushaka umutuku ugahura n'umuhondo ariko icyo nemera cyo nuko uwo wizeye uwo wakurikiye arakuyobora kandi akakuyobora neza ntabwo bisaba kumanza kumva ntabwo bisaba kumanza kugisha inama ntabwo bisaba kumanza kureba igihagararo cy'umuntu icyo ngicyo ntabwo aricyo kikubwira ko bizagenda neza oya hari ikindi gice nshobora gusoma kijyanye no kwemera kuyoborwa n'Imana ijambo ry'Imana muri Ezira 18 ku murongo wa 20 haravuga ngo ni igihe Abisirayeli bavaga Abayuda bavaga mu bunyage mu bunyage i Babuloni bari baranyazwe icyo gihe Ezira yashakaga kuzana kwigisha amategeko no kuzana kuramya no guhimbaza hama ngo kuko yari inshuti y'umwami yatoniye ku mwami aramwemera amubwira ati ibyo ushaka byose ibyo ubutunzi byose mukeneye nzayibahereza ariko kuko batekerezaga ko mu nzira bazahuriramo n'ibibazo ngo aramanza arasenga asenze ngo ntitwakeneye ko umwami aduhereza umutwe w'ingabo ngo kuko twari twizeye ukuboko kw'Imana amena iyo ukuboko kw'Imana kuri ku buzima bwawe nta kundi kuboko k'umuntu kwagufata ngo kugukure mu mugisha wawe kuko gushaka ni umugisha kunezerwa mu rugo ni umugisha kandi irindi jambo ry'Imana ngo umugisha ni mu migani ndumva ibice 20 yego ndaza kureba neza haravuga ngo umugisha uwiteka atanga ntabwo yongera umubabara niba wizeye koko Imana itanga urugo Imana igatanga umunezero igatanga umunezero mu rushako ntabona umugabo uzanezeza mu byo tuganira mu byo dukora uratekereza ko uwo mugisha wa ari Imana iwuguhaye ntabwo uzahura na bya bibazo byo kuvuga ngo nibimeze neza ni mpwisa oya mpwisa si wawe mpwisa ni uw'abandi batazi Imana udashoboye umugabo udashoboye utazakunezeza mu rugo niba usenga ukaba wizeye nuko uri umukobwa cyangwa uri umusore cyangwa uwo mukobwa ntazanezeza uwo nguwo si uwanjye hari abandi hari ibindi bigomba kuba perfect match cyane rwose hariho iyo compatibilité y'urwo rushako bitewe n'uduhaye uwo ari we ariko nitwiyobora ntabwo nari nkurangirije story ya Ezira mu nzira bagombaga gukora mu birometero bigera muri 400 nta kibazo na kimwe bigeze bagira kandi ntabwo bigeze basaba umutwe w'ingabo ngo agende abwire umwami ati waduhaye abasirikare baduherekeze bigende ukunuko icyo ngicyo impamvu nkizanye nuko uwo wizeye arakuyobora kandi yakuyoboye ukemera ko akuyobora akugeza ku butsinzi njyewe rero sindeba mu bikorwa byacu cyo nagukorera nikita abantu turagoranye uyu munsi nakunezeza bitewe nuko naramutse ejo se ntakunejeje ariko ubuzima bubaho bunejeje ubuzima bubaho buryoshye ni ukubaha Imana ikindi navuga wenda kuri icyo ngicyo kijyanye n'abo basore harimo a pressure za family hakabamo pressure z'ibihe ya societe muri rusange kuko runaka yarongoye nanjye ngomba kurongora
uyu munsi ngahita numva ko kuko yarongoye inzobe nanjye nzarongora inzobe kuko yarongoye igikara nanjye nzarongora igikara birashoboka ko ngo warongoye ejo bundi akurusha ubushobozi birashoboka ko ngo warongoye ejo bundi akurusha discipline impamvu njya mbivuga njyewe ndiyizi nakomeje mbivuga kuko nabaye hanze gato hari discipline imani guha gato impamvu ko ari gato nuko numva umwanya maze of course umwanya maze mu gakiza shabira ryoshye nokuri sana bituziranye turaziranye twarabanye twarakoranye cyane turaziranye kabisa iyo pressure y'umuntu rero ngo runaka yarongwe ejo bundi ngo nange ngomba kurongora icyo ngicyo ni n'acyabantu bazira uwo nguwo yari itonze atunganya ibintu bye neza iyo pressure ya societe iyo pressure y'urungano nshobora kubivuga bamwe bakavuga ati ari wari defend ariko riganze mwubwire ntanjye ubwanjye wenda uburyo niyizi nta mpamvu yajyaga gutuma ndongora mu myaka ine itatishize impamvu kandi warabishakaga cyane narabishakaga numvaga nshaka kurongora bitewe kuko nirebaga nkabona ndi umuhungu nk'abandi nakwireba rwose nkabona imwe na bimwe nkabona ndabyuzuje ya navuga wenda nanabona n'akazi nubwo amafaranga wenda nta yarahari akwiriye n'uyu munsi wenda nta nta yakwira yose nta yakwira baho ayariyo yose mwayabamo biramutse bimeze neza ariko hejuru y'ubwo bushobozi ndavuga mu buryo buri financial no mu buryo bw'igihagararo kuba uri umukobwa uhagaze uteye neza ntabwo aribyo bisobanura ko ugomba kugira urugo kuba uri umusore umeze neza usa neza ufite nako kazi ntabwo aribyo bikugira umugabo mu rugo umugabo agirwa n'ibitekerezo umugabo akagirwa no gutuza hari abasore hanze aha n'abakobwa hanze aha bafite parapara reka mvuge gutyo uyu munsi arabona umukobwa ati nturiye yasengera kwa masaso ati nturiye yasengera kwa minyona ati nturiye mu by'ukuri urumva we muri we hari icyo wifitemo urumva hari stability ufite mu rugo gushakashaka ugenda unyurwaho ubonye hose nta irimo ikindi cya kabiri harimo kumanza kwigishwa n'Imana impamvu mbivuga niba narabaye hanze nkaba hanze wenda mu byaha n'abakobwa benshi batandukanye nigeze mbivuga mu kiganiro buriya ni naho namenyeye ko amaramaje pe ngiye nkuzi kera nyine utarakizwa nibwo twabonaga kenshi ko twakorana gutwika amabyeri abana batoto ibyo ngibyo ntabwo ari nzakubona naho uri guhamya yesu ndavuga nti haleluya icyo rero si cyo icyo si cyo guhamya amabyeri abatoto usimburanya nk'usimburanya inkweto iteka iyo mbitekereje njya numva mbabaye ku ruhande rumwe yego nkababazwa n'ubuzima bw'ubujiji ubuzima bw'ubuyobe nabayemo ariko uyu munsi nkanezeza kuko nabuvuyemo kandi byambereye igihamya iyo ngerageje gukompara ubwo buzima bubiri uhita umenya ubwiza cyane ndabona ubuzima bubiri butandukanye of course ubumeze neza n'ubwo ndi mu uyu munsi rero nkavuga ngo uwo musore ufite girlfriend Rwamagana akamugira i Kigali akamugira i Musanze akamugira i Gisenyi mu by'ukuri kandi bose ubitashyira ubabonera umwanya reka ndike kuvuga ngo runaka na runaka wenda reka nivuge muri njyewe ubwo ngubwo mu mutwe biba bipanze neza ku buryo numva ko uwi Rwamagana ariwe mugore wanjye oya siwe mugore nibaza ko wenda bafite uwakunda cyane abafite niba umukunda cyane abandi bareke urike kubabeshya no kubahemukira kuko nindamuka amanutse nkajya i Musanze nzamubwira ati sheri naje i Musanze ubwo niwe uzaba wabaye sheri ningaruka i Rwamagana niwe fiance nisubira i Gisenyi ubwo niwe turi gupangana ubukwe kandi ugasanga bose kubarekura byarakunaniye reka mvuge aho ngaho ni ugupfa mu mutwe ni ukuri pe ni ugupfa mu mutwe niyo mpamvu nakubwira ngo hari abakobwa bapfuye mu mutwe hari n'abasore bapfuye mu mutwe kugira ngo ubivemo neza ni uko umaza kwishara ugatuza ubundi byose ukabisiba mu mutwe wawe warangiza ugahunga inshuti mbi kuko abo bakobwa bose ntabwo mbamenya ariko bansanze mu rugi wanjye ni bya bigare uyu munsi nicaranye nawe azana abakobwa babiri aje kumpurezanta mfatiraho runaka twasangiye dutwika byeri ahantu runaka azanye umukobwa nawe mfatiraho nabo bagashima
mwebwe mugira ikibazo cyo kwizera vuba ariko mubaye mufite imana muri mwe mwahindura abahungu bagakizwa navuga ko singiye kuvuga wenda ngo amakosa nyabashyireho ariko nezezwa no kubona umukobwa uyu munsi uhakana akavuga ati byingi ibyo bintu nago nshobora kubijyamo ibyo bintu nago nshobora kubikora nukuri pe nago muri nago tuzi guhagarara kuri decision runaka wenda hari ukuntu mwifata nabi ntabwo murushe ubwenge muradushuka se sinzi njye mbona si nanjye uyu munsi ugiye muri deception ukwezi kurashize ubonanye n'undi muhungu wa mbere icyo mwapfuye kanze ngubwira abahungu defo tugira ariko njye sinyiri muri uwo mubare w'abahungu abahungu defo tugira kwa kundi navugaga ngo kugira ngo numve ko nikitabimeze neza kugira ngo numve ko runaka bimeze neza nuko tugomba kuryamana ese ubundi iyo mumanje gutestinga kuri side zomba ari umuhungu n'umukobwa mugasanga mwese bitameze neza ntumureka ndinuramureka of course nicyo utesti icyacyo gusambana no guhemuka urahemutse byabana ngombwa wenda na sida kayi guherezaho akaguhereza kuri zano wenda dukonsideringa ko biprotege nta kibazo biprotege ariko siyo reputation yo kujya mura nayo mu muhanda nkavuga ati uriya twara ryamanye sanga ari fake kumwe gatya ku muhungu cyangwa mwese kuko abahungu barashima n'abakobwa bagashima sibyo se niba muhuye warangaye cyangwa nge narakugaye uzagira ipfunwe ryo kuvuga ngo runaka sinamunejeje azabimenye ese umuntu se barabivugana nyine yo bahuye mu nzira kugaye n'inkurugero nkakugaye nakugaye ati ndakugaye se none se niki gituma murekana jisto ushaka gushaka impamvu ukamwiyenza ni nk'urugero kuvuga uti ntumpamagara cyangwa se ntabwo bimashinga muri ubu buryo ntabwo nibaza ko urumva ko hagati y'abo bantu babiri harimo n'icyaha cyo kubeshyanya awi ibyaha byo nyine bibabije mari byinshi cyane guhemuka kugira gute ariko ushobora kutamubwira ngo ni iyi mpamvu sinibaza ko ushobora kutayimubwira we yagiye mutandukanye muri ubwo buryo ibyo ari byo byose no gutabimbwira ashobora kubitekereza kuko niba hari icyo washimye uyu munsi ukabutangiye kugaya kandi ukangaya nyuma yuko turyamana nuko harimo ikibazo njye ubwanjye nshobora guhita mvuga ati buriya yarangaye ntabwo byagenze neza uramuretse uragiye uryamanye n'undi uzi ko ushobora kwireta uruva wararyamanye n'abahungu nka 30 kandi ibyo ngibyo ikintu satani akora satani nta kintu adukorera cyiza n'ukuri aragusebya niyo mpamvu ujya gusanga nk'uyu munsi mvuga imana nkavuga uburyo yesu yangiriye neza umuntu twigeze duhurira muri izo situation runaka akavuga turi yaravugiye arabeshye nizere ko nahindutse bitewe n'iki nuko namwigaragajeho kandi ni igihe cyo kujijwa naciye henshi kandi ibyo ngibyo nibyo twese twashakaga twashakaga ibimeze neza bimeze neza urumva ko muri already wamaze gusetinga ikintu uzagenderaho kibi kitarimo kubahisha uwo muzabana kitarimo kubahisha imana kitarimo nawe ubwawo kukubahisha ugasanga abakobwa niburyamanye uyu munsi turaryamanye ejo aryamanye na runaka muraryamanye mu byukuri ibyo bafata bajugunya kuri pubele ariko mu mana habamo deuxième chance no of course nicyo nkangurira abantu gukizwa kubera ko imana icyo nkundira imana ititaye ku byaha wakoze ititaye mu nzira mbi wanyuzemo ititaye ku bihe byo kujijwa hari isezerano iguhereza mu buryo bwose wasenyutsemo deception yose wagize agahinda kose watewe agahinda kose wizaniye umva ijambo ry'Imana cyo rivuga Yeremiya 31:3 Aha. Yeremiya 31:3 Gatatu. Turasoma 3:4. Uwiteka yambonekeye kera ati nukuri nagukunze urukundo ruhoraho. Uru rukundo Imana idukunda ntirwikunda abo banyabyaha. Ntirwikunda abo basambanye. Ntirwikunda abo bose rwose pe bakora amafuti. Kuko Imana yanjye icyaha ntabwo yanga umunyabyaha. Uwo ari wese wanyuze muri izo ngeso mbi, uwo ari wese uzirimo uyu munsi, urukundo rw'Imana ruri kuri we mu gihe cyose yakwemera kubireka. Kuko Imana irakubabarira, yamara kukubabarira. Umva,
ugahinduka icyari mu igishya nicyo cyatumye ngukuru ngukuruzi neza yanjye nkakwiyegereza kane noneho niwe nkunda nzongera kukubaka Yesu nashimwe na uzaba wubakitse wa mwari wa Isirayeli we uzongera kugira amashako yawe kandi uzongera kugira imbyino z'abanezerewe bivuga ngo ibyo nasuzugurikiwemo igihe cyose nafata umwanzuro nkavuga ati Imana ndaje unyobore ndaje unyiyoborere ndaje ubane nanjye ndemera kuyoborwa nawe ndemera kuyoborwa n'imbabazi zawe ndemera kuyoborwa n'urukundo rwawe ikakubwira ngo nzakubaka kandi uzaba wubakitse uyu munsi nshobora kuvuga ko hari byo nari narasenyukiye ariko uyu munsi Imana yaranyubatse icyo ngicyo rero nicyo kinezeza nkavuga ati kuki mudaprofiti imbabazi z'Imana kuki mudashaka kubakika ititaye umubare w'abahungu n'abakobwa mwabonanye garuka kuri Yesu yongera kubake ugaruke kuri Yesu yongere ngo agwe nzongera kuguha andi mashako mashya yongera kuguha iyo chance yo kongera gusubira mu buzima busanzwe ubuzima bwiyubashye uyu munsi hari abantu tutagendana uyu munsi hari abantu tutakwicarana bitewe n'iki iyo ushaka kuva mu byaha urabihunga ugasenya ibigare ukareka inshuti icyo nacyo tuzakiganira ikintu kigenye no kureka inshuti Part 2 nicyo nicyo rero ititaye ku mubare w'ibyakozwe ku mubare w'ibyagenze neza n'ibitagenze neza ibitagenze neza Imana nifite ubushobozi bwo kubyubaka ibyagenze neza izabimentena ariko ibigire byiza cyane kurushaho aya ni amasezerano s'il te plaît ni ibintu twishyuza Imana n'uyu munsi ushobora kuvuga ati hari of course ni ibintu ariko ikibazo ntidusoma ntituzi ibyatugirira akamaro ntituzi icyo twakwishyuza Imana kuko icyasezeranyijwe cyose hano ni uburenganzira bwanjye kukishyuza Imana ariko mu gihe mvuga ngo Mana ndi kumwe nawe kandi uyegere ikumenyesha n'uburenganzira bwawe ijambo ry'Imana mu Bikorinto ba kabiri 5:17 arabwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu apana kuri Kristo Yesu kuko uyu munsi hari abakristo benshi bahari bari kuri Kristo Yesu donc kuba ku kintu ariko hari ukuba mu kintu ukajyamo mugafatana ukavuga ati uyu munsi byose nshize hasi unyiyoborere ububaye icyaremwe gishya ni ukuri Imana ntiyongera kwibutsa ubusambanyi ntiyongera kwibutsa ubusinzi ibya kera biba bishize ariko nitugendere muri bya bindi muri za nyigisho z'abanyabuntu bavuga ngo twabariye ibyo twakoze twabariye ibyo turiho turakora n'ibyo tuzakora no hari imbaraga Imana iduhereza iyo DNA ya mwuka wera itwikira icyaha wari umusambanyi ruharwa uyu munsi akaba avuga Imana dufite ingero nyinshi Sawuli yahindutse Petero avuga Imana mu buryo budasanzwe ibyo yakoraga ntibyari bibi ariko yahindutse Pawulo ariko ibyo yakoraga byose yabiterwaga n'ikintu ubujije yemeye kwakira Yesu muri we aba icyaremwe gishya ahabwa ubwenge bushya ahabwa ubuzima bushya bwo kuvuga no guhamya icyo yamenye uyu munsi izo chance zirahari uyu munsi wababajwe n'abasore 20-30 ntazi Imana imwubake ngo kandi nzakubaka nongere nkubake utekereza ko yakubaka ikakurika gutyo izanakubakira nawe ahantu hose hasenyutse bitewe n'ibyo wakoresheje bitewe n'ibyo of course irasanasana n'ukuri kandi kaguha umugabo mwiza ubona bizahura neza erega barahari ikibazo ahubwo uyu munsi turishakishira ntabwo tubasha kwibuza ntabwo ese urusha Imana ubwenge ntabwo dushaka ko Imana ituyobora nicyo kibazo turiyobora nesirisha tuvuge ko noneho life balance muri byo ngibyo hari iki okay jewe ikintu nabonye urabizi nge nakuriye mu kirokore niko navuga ntabwo nge niyizi ndi mwisi cyane guteshuka bibaho ukabaho nyine utari mu bihe byiza niko navuga cyangwa se uri mu makosa ariko nge nagize chance yo kuvukira gutanya muri ekodime nkakurira muri korari y'abana n'iki sinigeze menya cyane hariya hanze cyane ntabwo nigeze mpamenya cyane rero ugasanga hari ibintu byagiye bindeseba cyane ugasanga umuntu mwarakuranye senga umuntu uririmba kandi abirimba wajya kubona ukabona ejo bamuteye kandi icyo kintu rwose cyaraziraga kiziririzwa urumva noneho nza kwibaza nabwo se kubera iki kandi akenshi abatarama bandi niko navuga abatabijyamo kenshi
Sorry to say amabandi niko dukunda kuvuga ati imibaho nyine umuntu wagiye mu burara kenshi ushaka amabandi nibandi muri iki kintu yego bijya bivuga noneho ukabona we azi kwiproteja ntashaka gutwara inda ntashaka kurwara sida wow undi wakuza seka ari muri korali ya diakoni iki sha rimwe cyangwa kabiri bafu inda sida dabandi byose bikazira rimwe noneho nshaka kuvuga twabwira iki abakristo twabwira icyo abakristo tubihuza ubukristo ubuzima sosiyete turimo ubu ngubu kwirinda ubwenge urumva njye kintu natekereje nawe se umuntu aba yumva ko bidashoboka kumubaho ku buryo bimutungura ku rugero umuntu ubona ahise ahura n'ibibazo bikomeye eske arananirwa nk'umuntu bigenda gute kuki abakristo abarokore niko navuga abantu bazi imana usanga ibyo bintu nabo bibabaho ni ukutabitekereza ni ukudashaka kumenya ko uri umuntu nta kintu cyakubaho ni ugutsindwa by'umubiri by'ugucika intege nyine ni iki kintu cyafasha abantu bazi imana muri iki gihe kubimenya neza cyangwa se wanateshuka ariko ntugire amarisike niko navuga kuko ntabwo najya ngo mvuge ko twese wenda tuzabishoboka simbizi sinzi ko twese bizashoboka ku bamenya imana sinzi ko ijana ku ijana ibyo bintu bizashoboka kutabikubyirinda kutabikora ariko nyine mbwira life balance kubaho ugakizwa ariko wanateshuka ntibitume ubuzima bwawe busa nkaho bubaye burangiriye aho ngaho kuki abantu batazi tubaburusha kuko dufite ibyo tuzi batazi nibindi kandi ntago tubibujijwe kumenya ubundi bwenge busanzwe ntago tubibujijwe nyine wafashe icyo abo bantu twizera bimwe ariko ukabona kuko nubazi se wowe ya ndatsimbarara ku mana cyane ikintu kimwe gikomeye kuvuga ngo abantu bizera imana kandi basenga tuzi ushobora kuba usenga imana ujya mu makorale ukajya kubwiriza